gukora ndisubire mu bro bwa nyuma ngende ugire ketchup nyende kumenya ibiravugana kore cyangwa ugiye rwaza nk'umugabo wiwe abikubwira inzu bimbwira ibyo si ikibazo byo dushatse twanakimenye icyo bavuga wowe suremera ko amafaranga uzayaza ayo uri kuvuga uri uririmba mbere byakuranuka uvuga ko ikibazo nako kimugwa n'ikindi banze ngende ubwana n'umugore wawe bijo ibyo giye kugikemura giye kubwira ibintu bigenda urumva uri kunyuka giye gufata telefone Ubu samugana. Aho kama bwe yona kasikana Nu ndi kugushaka rega. Ah, ndukagibeshye. Ngo nago banye n'inchoka bango ruje konca. Hakiya mungu. Hakiya mungu mvugire ari wowe ngiye kuza kureba iwanyu. Ubwo nimba ari mu marayika mvugiyemo ngiye kubora mubonye imbere yanyu. Ahubwo wasa ngo bojye niciriyeho ndimo ndikate hano bango ruje kundi. Wapi map yari kuza kureba bitamo ndebere iki se? Waje kunchakira iki ko nago ndemfenye na uyu munsi? Eh, yo nago yari hari. Nyine. Nje kureba ya miribane. Cyagihumbi. Ubuzi ko we bintu y'umurambwira kano kanje nago ndi muri modu nago meze neza iti bintu mvuyemo mu rugo bitameze neza cyane mfite amafaranga mbiye mu kanya menshi cyane bankundaza kwa meze neza mino minsi urumva ye kubona mbona bone bazo birangwiriye bijaraza arisaza waranyije boss nabo baraje kandi abizi ko boss nashaka kunywa mu mafaranga nyafite mawe mbona giye kuzana ibyo mbiye mise rero kandi boss afite ubukene mino minsi arangije amafaranga manda yamukubise yose abarajyanye nkubwiza ukuri nta n'igihumbi bansigiye nta n'igihumbi bansigiye nimba nkubeshya do ibyo byirengagiza upfe kuma cyagihumbi kimwe cyagihumbi kimwe nari nakoreye cyagihumbi ahubwo wakwirengagiza ko wabuze amafaranga ariko se kuki wigira gutyo we kubera icyo wumva ko buri kanya ubugomba kundenganya ese undi igihumbi nyishyuza ni iki nta gihumbi nakoreye mabuja ari yakubwiye ngo ume wanga kukima mva w'umunankubise wese nta gihumbi wari undimo igihumbi nose amafaranga yo kugava wayafata ukayageragerenya n'amafaranga mugemba nakoreye navunikiye mana wajugabanye ibintu byo kwishusha mutwe ukajya ukora ikintu kivuye mu nzira rimwe nose amafaranga kugavura n'amafaranga gukora bitandukane he biratandukanye cyane amafaranga wagavuye naga kuvuna ubundi se nimburi navuga kugavura singe bari wakujyanya aho bagura inkoko nkubwira ngo inkoko igura make wowe wari kuhamenya wari kuyibwira nose twagavuye okay simana shimwe twa turi hano eh yagari wari wacumbwira ngo nsubiremo ngo amafaranga ngo twakoze iki kwagavuye inkoko twayiguza ngahe yego ngibihumbi 10 nose ubihumbi byo byose batwaye nago ndafite imijumbi cyanjye ariko se kuba ubwo umuntu bawigira gutya ari kiye kibazo ufite nose nimba twaragavuye kugavura no gukorera niki kintu kivuna ariko zigutsetsa nose amafaranga kugavura no gukorera byose si kimwe nose aba yakuvunye aba ubundi se bya amafaranga uruvuga ngo kugavura singiye kubwiye ngo tujye gushaka ahantu ari nkoko ya make yo naza kwakora ko ari kumenya ahantu twari gukura inkoko ya make urumva si subakura bundi ni nkoko y'ibihumbi 10 wari kumenya gute ko baba amafaranga sinakujyanye kwa mama kasereka kugira ngo tujye kuri ayo amafaranga birangire nose kamanze ngo nkubwire ikintu kimwe kuziko twagavuranye koko byo byabayeho twasagura 2000 ufitemo igihumbi cyanyu naho ufitemo igihumbi cyawe wagiye kwira yose ushaka iki so ari 2000 se nta igihumbi cyanyu nari mfitemo wese ufite manga igihumbi nose uko cyo twa 2000 byose hayo amafaranga yo kugavura n'ama reka nkubwize ukuri waba wagavuye waba yakoreye amafaranga yose n'amafaranga pfa ko mubarungana none murazana ngo nakoreye igihumbi mu rugo igihumbi wakoreye nicyo niyishyuye amafaranga se nanga nta amafaranga nabo yanditseho ngo wagavuye nta cyangwa ngo yakore ega no kuzana ibintu by'umutwe remere amafaranga se n'amafaranga eh ariko gusa wasa
ara amafaranga basi tuvuge wabonye ari ifoto yawe cyangwa ifoto yanjye eh amafaranga wabonye ari ifoto yanjye cyangwa yawe yanjye nayo nigeze mbonaho cyangwa ya none uzimuranyishuze ibiki eh nonge kuyanga amafaranga yawe nimbuze uko atari ifoto yawe nongere kuza kumbaza ngabame ngamafaranga yanjye n'isonza no rwuru sura rwawe rega nongere kuyambaza bame nuko mba ngushaka amahane gusa kugira ngo n'uburyo wavuga rega nyemba mbizi niyo nakuryo utwo dufaranga igihumbi cyangwa 2000 nago bya gukoraho uri umwana w'umba patro o skwi patro yambibona ngavuga ngo ariko se bamenye ubundi utu dufaranga nacyo twamukora wowe ni umuntu yakurya bimeze gute ntago byakubabaza ngo bame tuvuge ishukuri ari njye nayo turi ngo kugenda mu muhanda tugahura n'icyana kiza cy'ikibebe ninde cyasekera umukobwa umukobwa yatasekera njyewe nk'umuntu akurebye kano kanya nk'umukobwa nagashaka kutagusekera ngaye baze bagufashe nk'isura yawe neza bagushyize nko ku note bakaba ati mane patre muremeye muyomba tuje tumushyira ku note ya 5 shana n'umuntu uzinjya gukunda amafaranga bose batabayanga bajya bona iki gisura cyajeje ku note ya 3 none abana bo bayanga burundu wazabuhe umwana sho kumutuma kuri batika afite note ya 5 yagera akataho ni sura yawe katekana ngi note akahita hasi hagano bajya batora amafaranga buri gihe eh yose ubona ko kano kanya we umuntu akurebye wo kubusa kano kanya ngaho banze birebe neza ukuntu neza neza n'umusatsi wawe n'ukuntu umeze umeze neza neza nk'ibure neza ngo banaba gafunyika kuri umugi kandi no ko kundoyira kajumeza ku umeze neza kuri umugi ruvuye igoma cyangwa se ruvuye ku gisenyi rumwe bita sangrene rumwe rugwiza utarimo imbuto hey wa kabisa yo nkubonye no abanwita byo bambonye abo bambona mo definition y'ibyo bashaka batabona bakuroringa umbare ikintu ushaka amagara uvugisha para kakaye muvugisha iki muvugishe muvugane ibyo nibyo tugusabye gusa hanyuma se ni mo ndamuhamaga mubwire ngo nibyo nkubwiye nta kindi muvugisha ibyo musanzwe muvugana hari ikindi se tugusabye shout out speak kuno ndo mwabigize namba Alo? None ndakumva neza kecu. Ya surprise nyine nyirimo. Ndi kubona bizagenda neza. Sinabikubwiye se kuva kera hose. Umva kecu mbabarira ndakwinginze pe. Iyo gahunda ugomba kuyikoraho neza. Ndashaka gukora surprise biju. Ikoze neza. Iteguye neza bikanafasha kugenda tanshinga n'ivi nka televi kabisa kumugaragara kaje ntango ushobora kubikubwira ngo byumve nkunda biju birenze kubitekereza birenze no kubitekereza oya sha maze ndamukunda birenze asa neza ateye neza niwe mpaho muzi bwanje numva nabura nkumva nanjye bwanje birahamangayikishije nyine mbabarira ubikoreza ntaza kufumbure ntaza gufasha ntaza gufata habe na gatoya utegura aha boro hose tugomba kuzakora ibyo biro n'ibyo byose nka mutungura ngatera ibi byose bikagenda neza kumugaragara mbasha bose nyine nakwirengeshwa mbije ngakunda nde wundi sha nyine nabura byumva nyine nanjye ndamukunda nyine birenze kubitekereza ingo sha maze yiriwe tasubunda ameze ati ameze neza sha nyine ngiye kugira ngo mubwire nyine ngo ndamukumbuye kandi numva nyine ubimubwiye gutyo nyine ahita agaragaza ko hari ibindi tumukinga ku ruhande kandi ari nge nawe yego sha nyine ujye umumbera hafi munganize ndamukunda birenze no kubitekereza sawa najya musuhuza iyo ni surprise y'iki umugabo wanyu mba mwagize ibintu bya danje ako bijuru wowe uzana amatiko umugore wanjye uramutaranga hano hose karitsi yose akamwumva ashize hejuru ubuse wumvise bavuze bijo wisubire umvise wisubireho abagore bangise mbona ntazi ukuntu bafata uri kunyumva ashaka kuzamwirongorera cyangwa nibyo ushaka nako gihe urebye irebye kumbeze ikusa nkana udukaroti
Eh wonde kenshi nyamara kunda kunyitiranya na na chauffeur. Salade, chauffeur, chauffeur. Umeze nka umugati uriho mayonnaise, uriho amashu cyangwa se cyangwa saladine. Saladine. Ubundi wibonye neza ugiye kwireba. Usa nka amashu nka amakaroni arimo za nyama bita viandirine. Oya nga viandirine we mukaritasi. Iyandashe. Bayita spaghetti bolognese. Spaghetti umeze nk'umureti, umeze nk'umureti uriho umugati, uriho mayonnaise, uriho breba. Usa ubundi nge ibyo byose byiza mansanga ngoreba nkawe kano kanje. Neza wirebye. Umeze nk'igipapuro bakuye mesime. Kandi batabakijwe nya ku ruhande. Uzabaza kukijegeza. Ukuntu kiba kimeze cy'igipapuro kisime. Neza neza umeze nk'igipapuro kisime. Kimwe mama na mesime. Ikindi mbona wosa nkacyo. Kandi nagende mbyo kugusebya. Okay. Unyihanganire ari kugusebya wenda n'abandi bantu wenda muzahura mu manda bazinda babikubwira. Urasa neza nk'umumbati bageretse ku bishyimbo wabiriwe. Iyi misatsi yameze nk'imizi y'imyumbati nono. Neza umeze nk'umumbati w'umubiri wa wundi w'umushikure bawushikure uki wose udafite ikibyari. Neza umeze nk'icyumbati cyabiriwe n'ibishyimbo neza. Cy'abishyimbo bifite ingufu bita mutiki. Byuvuze byose nawe wowe usa nk'ibintu by'abakire gusa. Iyo nkubonye nkubonamo nk'ikizuru cya tata. Tata susizi za modoka za kera zaba patro babakire. Oya cyangwa reba neza ngo ufite amabinga. Oya cyangwa reba gikeri. Ikeri sizari modoka z'abapatro kera iyo bago yifite baravugaga za patro. Usa neza neza nk'ikizuru cyanuza cya gikeri. Ahubwo rishaka concept. Ahubwo ngiyeyo nirebye neza mu bwanjye. Kuno nene neza nyine. Ambona nsa nk'imodoka ya Benz bita Brabus. Ntabwo yizo. Ariko Brabus modoka bita Brabus nyona neza. Na mfite tanki ya Brabus. Ngiye nsa neza rega nkwereke. Ko tugambo twose wambwiraga. Byanze bikunda ufite ikintu nshakaho. Kunaka bigezeho ngo ndabize ntabwo apfa kunaka mushuti wanje. Ahago vuga ngo yari amatakira ngo ye cyangwa se yari amaco yinda. Ubundi bame umva. Utagiye kure. Ashaka kunkopa icyo gihumbi. Kose nakuye kora amafaranga mfite. Umfasha uya nkope wowe nge muri dejuru cyangwa umunsi umwe ndaba naya kwishyuye. Uzukuru uri fake. Nkukope uri ndakubwiye ibibazo nabyukiyemo none uri buranzana ibintu by'amadeni. Ntabwo twarangizanyije ubundi. Ehe byo twarangizanyije pe. Waka negende ufite yanjye. Ubundi se bame wari ugiye he? Nangiye kugura inyama. Eh? Ari ngiye kugura inyama. Bise biwariramo neza nimba ari inyama wari ugiye kugura hakiya mungu. Nari mbonye ko nangiye kugura inyama ko yishimye se ngo tubuze kugoha. Sinshaka kuma. Ugiye kugura inyama zingana gute? Ikiro n'inusu. Aho ngaho bise bikubitira muri mwe neza. Umeze neza ngaho wagira ngo ndaguha hero. Oya ntuyime. Umva. Njyewe nanjye nari susi ko kakana kagiye kunsura ka Paris. Niyo mpamvu njyewe buriya nari mfite udufaranga duke cyane ariko tugura inusu gusa. Niyo mpamvu nashaka kunkopa icyo gihumbi nashaka kongera kugira ngo nigurire ikiro ndabimije ko nayo mfite. Njyewe nta mafaranga mfite nkubwije ukuri mfite udufaranga duke. Niyo narebye umuntu w'umusitari nkanjye ufite mukuru wanjye wakoraga kuri televiziyo ngiye kugura inusu y'inyama ntabwo babireba neza. Udufaranga mfite ntugura inusu. Wajya ukayigura se? Banza wumve ibyo ndi kugusaba bame none wowe mfasha ngiye kugura aya mafaranga mfite wewe nitugera hariya uhita ubabwira ngo mume ikiro n'inusu yawe uhita ubabwira mume n'inusu ku ruhande bihite bihwanya wowe kubera kuguze byinshi baravuga ngo ubundi wowe n'umupatro bahita bavuga ngo sawa kumbe inusu ni iyanjye abantu ngo ari bubimenye izawe ni ikiro n'inusu ariko se batabibaza ngo inusu ngiye kwishyira he aho reka nkwereke ikintu cyiza kirimo cyakwenda nguze ikiro n'inusu cy'amaroti ko no mu rugo abantu umenye nkagura n'inusu y'ubutumbo. Ubutumbo cyangwa igifu. Shaka imvange. Reka nkwereke. Reka mbabwire ngo bame ibiro bibiri bivangiye ahantu hamwe, ubanze gukatira inusu yanjye ukureho nyishyire ku ruhande. Yego. Ngo inusu? Inusu nyikureho nyiguhereze. Batangiye gute? Nyine bafata ibiro bibiri babime. Ukatire inusu yawe nyiguheho ijyane nanjye nitwara icyo n'inusu. Sawa turi kumwe rero. Ariko umva bame. Umva. Noneho kankwereke uburyo turi bigenze kugira ngo bigende neza. Wowe tugende ubabwire ngo baguhe inyama z'amaroti cyangwa zimvanye. Bagukubita ikiro n'inusu cyawe nanjye bangubite inusu. Kubera ko byuzuye gutyo nyenda ahita amenya ko inusu yanjye ipimye n'izawe ziri ku ruhande bihite bihwanya. Noneho nidusohoka muri busheri umizi yanjye nawe sigaze izawe. We ntacyo twapfa nduguyanga. Nta kibazo. Nyine nabitekerejeho kuko nawe urabizi. Nawe ntabwo dufitanye amateka meza. Nyine mbabariye.
Tugo biju wumvaga ko naguca inyuma koko. So so wacu sore ariko nabi. Bobere nago bizongera. Sore nago bizongera mwana. Ari sibyo. Zao. Amagambo menshi singe wabushoba gushira inyama mu naze guruma ne kuvanga inyama nazivanga nezo mu rugo nyene bafata inozi yabashyira ku ruhande ndene n'icyo nusu cyo mu nazazi neze imbwa zishyira ku ruzi z'injyana nusu na ifu cyane mitsime cyari ko n'amakuchema no tugufuka nyene inyama ziraho ngaho anga tsanga magurira aho bae Pentru că vom vorbi de tuzatora, nu de guamana cop. Sigur. Nu zic că jocul nimeni nu face asta. Nu au curinia mazimga na ceva. Sunt niente de curinia. Jocul nu s-a înghehans. Ai copus? Ii chonzi ce? Nu asta buhanga. Vera, kes? Funie tirarat. Acum gata. Nu am copus. Ati am inus inusi curanga. Inusi curanga. Ce ata? Sau va bira har. Vera, kes? Ishira kuri code se. Yeshira motipe barera. Nge igihe cyose ndajya nzanga ugishyira. Wundi wabo uzashaka kurya undengereza na kanusu ngenzi kuzaneza itetse. Nge nzanza bikora. Unza kumbwira amagande ngo te wari. Ndawumbwira. Gabora ni soni ukuba ni ibintu bya hatari ugweze ko ryo guri nusi nyama uri umuntu w'umugabo suppose ke washatse umugore watangiye kugira ibazo byinshi ariko n'ubushaka atugurira bo none ko n'ubushaka kunsomera amafaranga yange nikore saba amafaranga yange nyene nikore mu mitsi yange none se kujya guri soni wowe amafaranga uri koresha nayandi saba bossi bawe no wazangira ukazo kansa kurizerega nani soni ubufite nani impamvu byakubabaza sha naguze uburyo amafaranga avuna umva menya amazanje ubese wagiraga iki kuva ko Ubunse ugiye ugatuza na Obame ngize ukuni be ibintu guze ibingi binibiki Sinyamaze Tuvugisha kuri we inyama bayigohe wayirya inyama umuntu ngiye kwitekera ngiye nyimuhaya yayirya Ako none se we usatamenya amenyo meza cyane ashobora kuba cyane Eko se babe kubuki wumva ko buri kanya ngiye mbangomba kuba mangana nawe buri kanya buri munsi tujye duhora None se wundi wagiye kune gunshaka iki ujye kwigura inyama ku giti cyawe Wajye wangufata inyama zacu ngo niza nzivange umvaga ko mfashaka kugira ubwenge kuba akangubaza uyu mubwira ngo basagwe inyama nziza ari ku inyama nziza ariko kabanza ngo urugye umva bame wimvuga cyane ushaka gufata ino nyama naguze yo mu rugo waso irote nkingi ni washakaga imbwa nkawe si urumva inyama nkingi wayikura he
naguriye inyama z'aba boss wanje inyama nzima z'aba boss nguri imitsi n'amagufwa z'inyama z'imbwa nkawe ngo urumva rero wakoze ibintu bya atari wari wantumye uwese hano manje urankoresha uba bamereye kwa nkubwiza kuri niba udashaka ikintu biti ntambara n'ese muranera ubwoba ubwo babwikise ngiye wajya kugura inyamuka umuntu umugabo ugafata ukanguriza inyama ku mafaranga nyima nakore ibi ni bicu buri kunkorera wowe n'ese ko natsi inyama ntuvuge ko nazatse ntuvugera mvuga iki nari kuvuga iki ngaravuze ngo mu minyama y'inusu inusu z'inyama z'imbwa bakamemitse n'amagufwa kujya utavuga hanyuma imbwa ari kwakira inyama ninde wowe